ikintu cyane cyanangaje muri Bibiliya ngabanyinza bene gatoya inkumbi n'ukuntu mu bigishwa ba Yesu bara 11 12 muri 12 batatu muri bo nabo batari bafitanye isano na Yesu bonyine nguki muri bano 12 batatu muri bo nibo bataranafitanye isano abandi cyari bose barabagogwe abanyamurenge bageze muri Amerika bose barabanyamurenge hibanze bagogwe batatu abo bose barabanyamurenge my god bantu nyine barano muri quartier basangwe baziranye tore nka Yohana we niwe twanahiraho nka Yohana Yohana nyina ni Maria Magdalena nyina wa Yesu Magdalena hari Magdalena akaba nyina wa Yesu Magdalena rero avukana na nyina wa Maria ubyara Yesu bivuze ko n'abavandimwe we na Yesu umwana mukuru muri rumuntu urabika ko muri asenso yanda kuramutsa Maria nga asanga Magdalena nga twite akamubwira ngo ndakuramutsa Maria ngo uje ora n'Imana uje muhorana n'Imana utwite nga ngarasingizwa icyo gihe Magdalena yaratwite Yohana iravuga ngo ndakuramutsa Maria uje muhorana n'Imana wahebuje abagore bose wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa oya munda ntago ari wabyaye ni umwana twite bo baraducuritse isajisho ryahinduye akantu kugira ngo buriya ni Magdalena ni mukuru wa nyina wa Maria ubyara Yesu nyine Maria Magdalena ni mukuru ahantu bango Yesu ameze nka Maria Magdalena ni nyina wa Yesu kamanza nkore nibyo reka nibuke ni nyina wabo kuko niba Maria Magdalena ari mukuru wa nyina wa Yesu nibiko rumbwiye kamanza nibuka amazina y'ababyeyi be yankunda kuyamemoriza ngana barakabye zira gahunda mwana uzigira nyinshi ugabanya gake kugira ngo waje kwibuka nibura tugenda tumwe Washington niko yes atabyarangiye anako twitongera mwese menye mukana subscribe bwana tuje tubana mu bintu ibi ngibi dore ki nyina yitwaga Anna nyina wande nyina wa Maria Anna rero yari murumuna wa Maria Magdalena Maria Magdalena niwe wabyaye Yohana umubatiza Yohana umubatiza yari afite igifamye cya hafi na ba Petero rafite murumuna we babiri mu bigishwa ba Yesu abantu bavuganaga Petero bari batatu ubona Petero n'abandi bene nyina babiri niba ngo mu bigishwa 12 tumaze kubona abantu bavugana bangahe batandatu gutyo ubwo harimo Petero ntiyararimo barumuna we babiri na Joni na Yesu harimo rero abana bo kwa nyina wa Maria kwa so wa Maria bitaga Joakim mu bigishwa bese afite abana bo muri famille ko base batatu none mwangiza ngo leta ngo ntigire icyo ako tubigisha ukuri mwarangiza mukabona rega kanya kumva nkumva ngo makoro ngo umwe ngo yabaye hariya ngundo bahariya unakaza ngo arero bamwe ngo witwa afande Rukika Rusisa ngo mushiki we afite mushiki ukomeye ngira ngo ntago muza kubanza hari sibyo mureke nibagera mu bagirimo bayubure bafate bajyane barakomeye wowe babayutewe ntago ibyo gose ngana no kuba ngo muri Bibiliya ibintu biratangaje harimo ikintu bita kinaho gikabije kigomba kubamo ikinaho cya muri Bibiliya kiratangaje kirakabije kigomba kubamo ibaza ukuntu designinze ko Yohana ariwe uzaza Yohana avutse mbere gato ya Yesu ngo nafashe intambwe ya mbere ajya kubwiriza ko hari umwana uzaza kandi umwana uzaza n'umwana muri famille iwabo ngo hari umuntu uzaza ngo ngaza batabatirisha amazi yavuzwe na Yohana hase niyo mwibatirije ruganza ariko bitekereza neza kwanza nje gusanga ikintu cy'icene wabo gikora neza kubera iki reba ibihugu biyowe n'amafamiye biyowe n'imiryango biyowe n'ubwami bavana hamwe ukuntu babituje abantu barabyubaha uko ubuze ngo nawe ni muzakiyobora ni umwana runaka urakumva hera kuri bino bihugu by'abana bari ukuntu babiteye imbere si ibihugu biyoborwa n'imiryango
usanga ari imiryango iyobora ntago waza ngo bivangemo ngo ngewe ngo nizaha naha ngo nakoze iki n'iki ngo nduyu reka ni imiryango iyoboye. None se uzi umuntu hano biteye imbere, uzi umuntu bajya bavuga ngo wari uvuye guhinga bagasanga Yesu ngo yikoreye umusaraba akamutwaza akamugeza Igorogota. Baramutwaje cyajya bamwikoza umusaraba ajya ku hari umuntu ngo waje ngo wari uvuye guhinga inigaraje amutwaza burya nabyo bitubwira muri Bibiliya. Reka mparebere izina ry'uyu muntu. Harimo inigaraje amutwaza burya wa mutwaro Yesu yikoreye, harimo imitwaro yacu ntabwo Yesu yikoreye wenyine, kuko uriya musaraba ngo ni imitwaro yacu Yesu yikoreye, Yesu mu kwikorera sibyo. None muri imitwaro harimo inigaraje ivuye gutaba ibijumba no guhinga amasinde azishyamo imyumbati. Yebwe ati twigendeka ngufashe mwana wa mama. Umuntu wafashije kwikorera umusaraba mwita Simoni wari umuhinzi waje nyine aje gushungera niko byanditse muri yanditse ko yaje gushungera umusirikare umwe muri bariya akamubwira ati uyu mugabo ndabona yarushye ngo ngwino uriya mugabo rero bita Simoni yari murumuna wa Joakimu akaba se wa Mariya ubyara Yesu. Ibintu bidizayininze ari mu kintu cya we ahubwo nje gutekereza ikintu kimwe. Abantu musome Bibiliya ako ntimuyisomane ubujiji, nimuyisomane ubujiji muzaba nk'izindi njiji zose zayisomye ziranga zigo zibwerogera zitwereka uburyo ariho ibintu biri. Zitwereka uburyo Bibiliya nuyireba neza irakwigisha realite y'isi. Nuyisoma neza Bibiliya Ruganzu uraza kwisanga yakwigisha realite y'isi ukuntu ukwiye kuyibaho. Ikintu cya mbere bize kuza kwigira mu byo mbonye kumenya ko twese tutangana cyane. Nuza kuza guhagacira amabanga imbere y'Imana ngo twese turangana birakureba byonyine. Bibiliya nk'ijambo ry'Imana ritari kweka twese nta gutungana, ariko iryo jambo rivuga ngo ritungana ntaryo bashyiramo, barakoresha realite wowe ubwenge bwabwo Imana yaguhaye bubikwereka. Ujye ngo ningera hariya ndagenda gake ibyo abantu bigize ngo ngiye ngo uburenganzira bwanjye ngo ngiye ngo my right ngo freedom of speech zabura ubwenge. Bibiliya irimo ikintu bita abanyarwanda ko tubwira izindi story bakwemo ubwabyo niba kubwira nk'inkuru z'abano ino miryango 12 niba ari umuntu wabyaye abana 12 akaba aribo bitirirwa abanyayisiraheli bakashyira anda y'imiryango 10 y'abana 12 bavukana bakajya bagatera umuryango barya inyonza, umuryango wo kwa David, umuryango wo kwa bose ari bene Yosefu.